Stella. Oya, ntabwo nshaka mundeke namwe. Oya, ntabwo ari ukukureka, sibyo? Mama, numbwire byagenze bite? Ye barampamagaye barambwira ngo yapfuye, nguye mu nzu, sibyo? Ni nimero ntaze, arambwiye ngo banguka ngo uze kwa Bella, ngo bigenze gutya. Nusobanura ibintu niba amakuru yayamenye, ambwira telefone ye numva ntabwo iriho. Nuhamagara mutoyi wanjye aze kundebera abana. Nyagasani, sibyo? Oya, wimbaza gitse. Nyine byatangiye gute? Guhaguruka ujye ku Bella, haguruka, haguruka basi ujye kuryama, sibyo? Mana nyagasani, mwabana umwe n'ubundi akora iki? Mwabana mushoboye gusenga, mwambare kuko mukansengera. Mana nyagasani, Bella, Bella, hangane nukuri. Mana yanjye, Mana, n'ubundi akora iki koko? Mumbare mumbwize uko ubundi akora iki mwabana umwe. We use umugabo wenda amuhamagara wiracamo ko. Nyagasani, Mana yanjye, baba we, ese kuko ndakora iki mwabana? Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me, je t'aime trop. Nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Nk'abantu mwe rero, ndatabaye ubu ngubu nanjye. Ahantu ukuntu ibintu bigenze ntabwo nzi ari ibyo byari byo. Umuntu arampamagaye ngo Bella arapfuye. Ubu rero kamera mabanguka bwo, umuntu arampamagaye ngo Bella arapfuye direct. Mpise sinabajije byinshi, nta nubwo mubajije ngo bigenze bite. Arampamagaye kuri telefone arambwira ngo Bella ari gutaka mu nzu. Nk'abantu mwe, Mana yanjye, umwana we ndamubona ahangaha ntihahagaze umwunda. Abantu mwe, noneho bigenze bite koko? Bella, Bella, ndamenya ari buce kumbona n'ahantu hafunze niko. Bella, mw'abantu mwe, arampamagara arambwira ngo Bella arapfuye, ngo ari kwanira, ngo yikubise hasi, ngo niko. Bella, Bella, nyagasani, mwana, ndamenya ari buce koko. Kaje mu gikari, kamera tujye mu gikari, mwana, ndebye tujye mu gikari bro, cameraman. Mama, munyumve, Mana yanjye, mumbarire munyumvire nuko none ibi ngibi ndamenya none mugize amahirwe. Nyagasani, Mana, Bella, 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 Mana yanjye, mama, ndakora iki mw'abantu? Mumbare mumbwire ubu ndakora iki koko? Nyagasani, Mana, umwana we nsanze ari kuririra hariya mu mbuga, mwagira ngo mwabibona. Bella, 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 ihangane Bella, Bella, umva se nyihanganira. Bella, bigenze bite abantu? None ibi ibiki se kandi Bella? Ibintu biri kunjya mu nda, umubiri wanjye. Nyagasani, n'abantu mununu, kamera waje ukamufasha, mwana waje Bella. Oya, nimundeke. Mwese bigenze bite? Mbona bigize ukuri? Bella, bigenze bite? Umuryango, numva imbaraga ziracitse, bitangura kunjya. Mwese uri kuribwa he? Umubiri wose no mu nda cyane cyane. Mwe abantu mu n'ubundi akora iki? Mwese bigufasha gute? Ubu se kuko hari umuturanyi nabona? Nta muturanyi mbona hafi ahangana izina rye. Bella, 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 Bella. Oya, ntabwo nshaka mundeke namwe. Oya, ntabwo ari ukukureka, sibyo? Mama, numbwire byagenze bite? Ye barampamagaye barambwira ngo yapfuye, nguye mu nzu, sibyo? Ni nimero ntaze, arambwiye ngo banguka ngo uze kwa Bella, ngo bigenze gutya. N'ubu ngubu n'uwo muntu ndi kumuhamagara na telefone ye sinongere kuyibona. Bella, byagenze bite? None ubu ndabigenza ni kuko nk'abantu mu dore ko abantu bajya bavuga, ubu ndabigenza ni ndakora iki? None se Bella, ihangane basi umbwire ukuntu byagenze turebe icyo dukora. Papa Zikra. Hamagarira papa. Telefone nawe namuhamagaye kugira ngo numve ko byibuze yansobanurira ibintu niba amakuru yayamenye ambwira telefone ye numva ntabwo iriho. Nuhamagara mutoyi wanjye aze kundebera abana. Oya wimbaza gitsa. Nyine byatangiye gute? Abantu none ndakora iki kuko nigenje none mwabantu mumbare mungira inama. Bera byatangiye ute byaje bite? Neze ku muryango numva ibintu biri kunjya byatangiye kunjya nijoro. N'amagingo yangahe? Bera ihangane uraza kumera neza sibyo? Ihangane ndakwinginze sibyo? Nanjye ntabwo narinzi ngo byagenze bite. Umuntu arampamagaye n'amagingo nimba ari umuturanyi wanyu nimba ari ibiki ngo hereka rutaka ngo utakira mu nzu abantu bibaza ibyo ari byo mw'abantu ngo birabacana. Noneho niko kumpamagara umuntu arambwira ngo inze ndebe ngo ikintu Bera yabaye kuko bari barambonye ahangaha. Nibwo nje none mundebera ibintu bibaye kuri Bera none ndamenya ari ibiki koko mw'abantu ndamenya nzibamba nzerekeze koko. Bera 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 ihangane. Bera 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 ihangane mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bera Bera ihangane ndagusabye sibyo? Ihangane sibyo? Bera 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 katika jina la Yesu. Mwabantu kamwe Imana ndakora iki mwana? Bera ihangane sibyo? Ihangane ndagusabye sibyo? Ngo haguruka ujye Bera haguruka haguruka basi ujye kuryama sibyo? Mana nyagasani. Mwabantu mwana n'ubundi akora iki? Mwabantu mushoboye gusenga mwambare kuko mukansengera. Mana nyagasani. Bera Bera ihangane nukuri. Mana n'ubundi akora iki koko? Mumbare mumbwize ko ubundi akora iki mwabantu? We umugabo wenda amuhamagara wiracamo ko nyagasani Mana yanjye. Baba we ese kuko ndakora iki mwabana? Mumagara umugabo wenda yebe ko byibuze nimero yacamo. Mana yanjye n'ubu baba we ese kuko Mana yanjye kuko nimero yese iracamo yo koko. Ese kuko ndabigenza nte koko? Bera ihangane guhamagara umugabo wawe sibyo? Ihangane guhamagara umugabo mbabarire sibyo? Mana yanjye gusa kuko ndakora. Mana yanjye kuko Mana yanjye Bera ihangane basi ndere uko Mana yanjye buno ibi ni ibiki koko? Bera Bera Dear customer, Bera the subscriber you're trying to reach Bera is out of coverage area at the moment. Bera Komeza nigira gutya. Mana yanjye ndatabaza ndi koko. Ntabwo ari n'izina ry'Imana. Bera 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 Mwabantu mwe mumbare munsengere mungire inama ubu nguko nkora iki? Umugabo we namuhamagaye ntabwo ndi kumubona. Nagerageje kwirukanka mu baturanyi hano nabuze umuntu. None nanjye numva nabi. Bera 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 Mana nyagasani. Mwabantu mwe rero reka ngerageze nkore ibishoboka byose ngerire ko nabona umuntu uza akamumfasha basi tukamujyana kwa muganga. Samu nkomeze munsengere Imana bampere umugisha kagerageze ndeko mbona umuntu.